Iyo bavuga Vikings, abantu benshi bahita batekereza ku barwanyi bafite ubwanwa bwinshi, bitwaje amashoka n'inkota, bagenda mu mato maremare, batera ubwoba aho banyuze hose. Ariko se abo bantu bari bande? Ese koko bari abasahuzi gusa, cyangwa hari byinshi amateka atatubwira? Uyu munsi tugiye gusubira imyaka irenga 1000 inyuma, tugendere hamwe mu gihugu cya Norway, Swede na Denmark, aho havutse umwe mu miryango yamamaye cyane mu mateka y'isi. Ubuzima bw'aba Vikings ntibwari bworoshye. Ibihugu byabo byari bikonje cyane, ubutaka bwinshi ntabwo bweraga, kandi ubuzima bwabo bwabaga bugoye. Ibi byatumye bamwe muri bo bashaka amahirwe ahandi. Bubatse amato yihuta cyane, akomeye, kandi yashoboraga kugenda mu nyanja no mu nzuzi zabo. Ayo mato niyo yabafashije kugera kure cyane. Dutangira mu mwaka wa 793, bateye ikigo cyihariye cy'Imana cyo mu kirwa cya Lindisfarne mu Bwongereza. Icyo gitero cyatunguye abantu bose, kiba intangiriro y'igihe cyabo cyiswe a Vikings Age. Kuva uwo munsi, izina Vikings ryatangiye gutinywa cyane mu Burayi bwose. Ariko nubwo bazwi cyane nk'abarwanyi, si byo byonyine bakoraga. Benshi muri bo bari abahinzi, aborozi, abarobyi, mbese hari n'abacuruzi n'abanyabukorikori. Abacuruzaga ubwoya n'ibyuma, ubuki n'ibindi bicuruzwa byo mu bihugu byinshi cyane, bikajya no mu Burusiya, mu Burasirazuba bwo Hagati, ndetse no mu majyaruguru ya Afurika, hose barahageraga. Ikindi kintu gitangaje ni uko bamwe muri bo batageze gusa mu Bwongereza no mu Bufaransa, bageze no muri Iceland, Greenland, ndetse banambuka inyanja ya Atlantique. Umushakashatsi Len Erickson bivuga ko yageze muri North America, cyangwa se mu majyaruguru ya Amerika, mu mwaka w'1000 cyuzuye. Ni imyaka 500 mbere ya Christopher Columbus. Christopher Columbus kuko ari umugabo wavumbuye Amerika. Mu myemerere y'aba Vikings, basengaga imana nyinshi. Imana nka Odin yafatwaga nk'umwami w'imana kandi akaba imana y'ubwenge n'intambara. Indi mana bakunda gusenga cyane yari Thor, yari imana y'inkuba n'imbaraga, ndetse yari imwe mu mana zakunzwe cyane. Bavuga ko abarwanyi bapfiriye ku rugamba bajyanwaga muri Valhalla. Abantu barebye filime ya Vikings n'ubundi bakaba barabibonye. Hari ikintu abantu benshi bibeshyaho. Filime nyinshi zerekana Vikings bambaye ibigofero bifite amahembe, ariko mu by'ukuri abashakashatsi ntibigeze babona ko hari ibyo bintu, cyangwa se hari ibintu by'ibisigazwa byerekana ko ziriya ngofero koko zabagaho. Izo shusho cyangwa se ayo mashusho yagiye amenyekana cyane nyuma bitewe n'ibihangano cyangwa se n'amafilime yagiye akina. Aba Vikings banasize umurage ukomeye cyane. Hari amagambo menshi mu Cyongereza yakomotse ku rurimi rwabo. Basize kandi imijyi, inzira n'ubucuruzi n'umuco byagize uruhare mu kubaka amateka y'Uburayi. Ariko uko imyaka yagendaga ishira, ibintu byarahindutse. Ubwami bwo mu Burayi bwatangiye gukomera cyane, ibihugu bya Scandinavia bitangira kwakira ubukristo, maze ibitero bya Vikings bigenda bigabanuka. Mu mwaka w'1066, nyuma y'intsinzi n'ibitsindwa byinshi bya Vikings, igihe cy'aba Vikings cyatangiye kugenda kigaragara nk'aho kiri kugenda gishira. Nubwo imyaka irenga 1000 ishize, izina rya Vikings riracyavuga kugeza n'uyu munsi. Inkuru zabo zakuwemo filime, série n'imikino myinshi cyane n'ubu bikigaragara. Ariko iyo urebye amateka nyayo, usanga batari abasahuzi gusa. Bari abashakashatsi, abacuruzi, abarwanyi n'abubatsi, mbese ari abantu b'abatekinisiye. Ese wowe, iyo uza kuba muri icyo gihe, uri kugira ubutwari bwo guhagarara imbere y'ubwato bwa Vikings bwari bumaze kugera ku nkombe z'igihugu cyinshi cyane? Niba wakunze kino kiganiro cy'icyegeranyo ku ba Vikings, kanda subscribe, kanda ku kazogera, ukore like, share na comment, uvuge igitekerezo cyawe. Ciao ciao. Ubu turagaruka muri filime noneho ya Vikings indani, turi filime za Vikings cyangwa se zivuga kuri Vikings zabaye nziza cyane, umuntu agomba kureba ni izihe. Murakoze.